ni yago TV show exclusive interview nabutera Knowless reka tuguhikaze akoze cyane umeze ute abantu bakuze nka butera Knowless ariko harandi mazina buri aba wifite ku ruhande reka utangire ibwira abanyarwanda amazina yawe yose amazina yange yose nitwa Ingabire Butera Jeanne hanyuma nkaba nkoresha butera Knowless nk'izina ryo murimo nkora ubuhanzi darike se ntaririho na darike ririho ariko ni nagiye mbona abantu bose ngira ngo bazi ko umuntu witwa Jeanne nyine ahita wongeraho na Dark ariko nta Dark ririho reka twinjire rero ku buzima bwa Butera Knowless umuntu akoje ngo Butera Knowless ni muntu ki wamusobanura gute ndi umunyarwandakazi ndi umuntu usanzwe w'umuririmbyi nk'umwuga we hanyuma ndubatse mfite n'umwana umwe wavukiye hehe uvukira mu muryango w'abana bangahe wakuze wumva zabiki navukiye mu muryango w'umwana umwe mu majyepfo hanyuma mu karere ka Ruhango hanyuma nakuze nyine mfite inzozi zitandukanye nk'abandi bana ariko cyane cyane numvaga nzaba umusirikare cyangwa se umuganga mu docteur hanyuma rero tugusanze mu rugo ni nkuko umaze kumenyera nyine ya Got Vision turagenda tuba dushaka kumenya amakuru y'ibyamamare kuki uyu munsi wahisemo kuba wambaye gutyo uri wibereye mu rugo harakonje hanyuma kindi mu rugo nyine nta gukomeza ibintu nta rugendo rwatari ufite wambariye ibintu wumva nyine uri comfortable nabyo you know relax ya nyuma rero Butera Knowless wavutse mu muryango ari umwana umwe nuvuga ngo papa na mama niwe babyeye gusa yego umwana bigize bakurikizaho nta n'uwakubanjirire ni wowe gusa yego bona mama se baracyariho oya ntabwo bariho reka tumenye urugendo rw'ubuzima rwawe kuvuka uri umwana umwe mu rugo kuba ababyeyi batakiriho urugendo rwawe rw'ubuzima urutangiye gute kugeza amagingo yanga Butera Knowless nk'uko bivuze ni umumama w'umwana umwe akaba n'umuhanzi by'umwuga ubuzima wabaye mukiri mutoya wabayeho wumva uzaba umuganga cyangwa se umusirikare byaje kuvamo kuba umuhanzi gute ntago wenda ndivuge muri byinshi cyane ndibwinjire mu imbere cyane kuko byanze bikunze nyine yo ababyeyi babuze kibakeneye umwana mutoya hari imbogamizi hari ibintu byinshi hari ingaruka mbi zibaho ariko rero ntago nyine ntago bibuze umuntu gukomeza kuko niko isi imeze ugakomeza urugendo rero imikurire nyine nakuze nk'abandi bana bose bagiye bahura n'ibyo bibazo bitandukanye byo kutagira ababyeyi ariko nanone Imana ingendaho ndakura mfite inzozi nk'uko nabivuze numvaga nkunda ku musirikare cyane ariko bikomeye ntago mbizi ariko nibaza yuko abana jenoside yabaye bakiri batoya cyane nyuma ya jenoside wumvaga nayo wabinkotanye wumvaga wabinkotanye inkotanyi ni umuntu w'umusirikare ukiza abantu uhagarika intambara jenoside ni umuntu uhagarika ubwicanyi donc ni rame nk'uko abana b'iki gihe bafata bakunda Spider-Man cyangwa iki umwana wese w'umuhungu cyangwa iki cyane cyane bamuva nyine inzozi ze ari ukomera nka Spider-Man gukora ibiki natwe rero ngira ngo muri kiriya gihe wumvaga nyine inzozi zawe ari ukuba inkotanyi kugira ngo urwane ukize ubuzima bw'abantu cyangwa se ugira abantu ushyira mu byishimo nibaza ko ariyo mpamvu byatumye nkunda abasirikare cyane hanyuma kuba umuganga nabyo mu mutima wanjye numvaga nyine nkeneye kugira ikintu nazamarira abantu benshi numvaga nkeneye kuba umuntu wagira akamaro ku bantu benshi nkakiza abantu mu buryo bushoboka nkagira gute nibaza ko ariyo mpamvu ibyo ngibyo byahuriranye byose hanyuma rero urumva ntabwo byakunze nigeze gushaka no kujya mu gisirikare hari umu papa twari duturanye
ariko ubu ntaga kiriho yakoraga ku karere cyo giye babahitaga kuri commune hanyuma nyine nza kumubwira ndavuga hari ikintu nshaka kukubwira ariko ntuzakivuge n'uso zajye umuntu ubibwira ariko ndashaka kuzamfasha nyine nkajya mu gisirikare ngiye kurangiza primaire avuga rero uracyari mutoya reka tuzabivuganeho hanyuma maze gukura wegeye hejuru wumve nyine hanyuma urebe atari ko ngiye ntago nzi ukuntu wajyamo ariko tuzagana nza kureba donc kugira ngo atanshi intege n'iki nyine ntago tukongeye kubonana cyane kuko nahise njya muri secondaire ntago nari nkiri aho ngaho mu majyepfo ntavuye nyine muri primaire ngenda muri secondaire muri apase ubwo rero ntago yamfashije nyuma yaje no kwitaba Imana hanyuma n'inzozi zigenda zihinduka ya wisanga mu muziki hanyuma mbere yuko twinjira mu muziki reka tumenye wabuze ababyeyi ku myaka ingahe hagati y'itatu n'ine bwari ubuzima bukomeye icyo gihe sintekereza ko wenda wari uzi n'ubwenge bwinshi bwo kumenya wenda wari wakamenye gutandukanya ikiza n'ikibi yanze yikunze umwana wenda biterwa n'ukuntu umwana yakuze iyo umwana wakuze uri mushapu hari ibintu wibuka ariko byanze bikunze hari n'ibyo utaramenya ubukira umwana muto icyo gihe rero niba wibuka neza urabyeye ku myaka itatu wari uzi ubwenge se bwo kumenya ko ababyeyi bawe babuze kandi tuzongera no kuzigera wongera kubabona vuba ntago ubuzi neza icyo gupfa bitewe wenda nuko umubyeyi aba yarakwigishije ndaba yarakubwiye yuko gupfa ari ukujya mu ijuru ari ukuruhuka icyo ni ikintu cya mbere ikindi ntago yakubwira yuko wenda ntago byanze bikunze yakubwira ati nimfu uzarire cyangwa iki aguha icyizere cyangwa se akwereka kote positive so ntago uburemere ubumenya ububona utangiye kwegera hejuru ariko iyo ukiri umwana muto nk'uko nguko ubuzi ko mama cyangwa papa barasinziriye nk'uko babigutoje babikubwiye nariko yukukura nibwo ubona ko nyine atari ugusinzira bisanzwe waba buri icyarimwe umuntu ashobora kwibaza ati ese yaba buri icyarimwe cyangwa umwe niwe wabanje kugenda then inyuma haza bitandukanye papa cyangwa mama niwe wabanje kugenda reka tumenye papa hanyuma mama gura ku myaka itatu ubuze ababyeyi wakuze ute wakuriye mu muryango w'uhe nyine wakomeje kubaho ubuhe buzima nyine ni iyo ababyeyi batakiriho hari umuryango wenda runaka cyangwa inshuti z'umuryango bagerageza kugufasha so imaze kubura ababyeyi mama wanjye nibwo kuko niwe wapfuye nyuma nibwo nyine nabaye mu muryango mba ku mutante wanjye nyuma y'iminsi mike yanabaraza kwitaba Imana hanyuma none nibwo natangiye ubundi buzima n'undi mutante wanjye umwe nari nsigaranye nawe ariko yarakira umwana dutangira ubuzima nyine bwo kubaho nk'imfubyi z'ibana z'abana batoya hanyuma icyo gihe birumvikana ko byari bigoye uyu munsi butera nolesi hari abana batoya bakubona nk'umumama bakubona nk'umuhanzi bifuza kuzamera nkawe ariko akenshi abantu bamenya izina n'ibikorwa by'umuntu ariko batazi ubuzima yanyuzemo ni nayo mpamvu uyu munsi turimo kuganira kugira ngo tumenye bwa buzima wanyuzemo abantu wenda baba batazi bakubona uri kuri spotlight uri umustari urazwi ariko batazi ubuzima wabayemo icyo gihe kuri iyo myaka mikeya wakomeje gukurira mu buzima bumeze bute nk'uko nabivuze n'ubundi ni ubuzima buba butoroshye iyo ababyeyi badahari n'umuryango udahari kubera ibihe byagiye twanyuzemo nk'abanyarwanda bya jenoside urumva arabye ntago bari bahari hanyuma n'umuryango nawe wasaga naho ntaho nkuko nari mbivuze nyine nakuze nkurana n'ubundi n'umutante wanjye nawe wari uri mutoya nawe akeneye nyine umubyeyi wawe amureza ariko icyo gihe niwe yise afata inshingano abo umubyeyi wanjye kuko nta n'undi muntu n'umwe wari usigaye wo kuba ahari ntago rero biba byoroshye abana b'abakobwa batoya
bakeneye ubarera ariko bagatangira kwirera gutyo ntago biba byoroshye ariko hamwe n'Imana ibintu byose birashoboka byari bikomeye mu buryo bukomeye ariko nanone ibya kino tumeze neza ubwo icyo gihe ubuzima bwakomereje mu Ruhango cyangwa waje I Kigali urumva nari ubwo natangiye primaire hanyuma primaire ndayirangiza wirangiriza mu Ruhango nanyuzemo gatoya njya muri Escafe mu gice cyo guhera mu wa kane hanyuma ego hanyuma nyuma ndahize nduba ari nko mu kane no mu gatangira ngo hanyuma ndongera nsubira mu Ruhango hanyuma niho narangirije primaire noneho ngaruka muri APASE ubwo warurangije primaire secondaire uhitangirira APASE I Kigali yego ubigufashijemo icyo gihe urumwe na mugenzi wawe n'ubundi mwajyaga kunganya mu myaka ubushobozi kumenya uburyo ugomba kubaho kumenya gutekereza kuza I Kigali bwa mbere uza I Kigali ibyo byari bimeze gutese wari ufite imiryango waza gusanga ntago mutante wanjye tungana cyane urumva we aranduta ariko nyine nawe yari umwana kuko umwana ufite urangije secondaire cyangwa se twatangiye kwibana ngira ngo yiga mu wa gatanu secondaire na urumva n'ubundi n'umwana nuko njye narakana noneho gatoya so nagiye kujya muri secondaire we yararangije yari umukobwa noneho utangiye gukura warangije hanyuma iby'I Kigali byo aho kuri Escafe n'ubundi ni Kigali aho ngaho nize mu wa kane no mu wa gatanu ho igihe gitoya rero nabaga ku hari ukuntu nyine abantu bageraho bakaba nk'umuryango ariko mu by'ukuri bari nk'inshuti z'umuryango n'iki hanyuma rero nyuma nza kugaruka kubana na tante mu kujya muri secondaire rero kuko byari muri interna so nabaga muri interna nyine kugira ngo ubone wenda APASE amasomo muri primaire warayatsinze baguhamagara kuri APASE cyangwa wasabyeyo reka tumenye iyo situation uko yari narasabye ariko ngira amahirwe yuko nari mfite n'umuryango nabita ko ari umuryango wanjye n'umuryango wanjye kuko bazi kuva kera ni famille fait kugeza ubu rero nari mfiteyo umuntu wa hafi mu muryango ushobora kumfasha yuko nyine narahakundaga kandi nari muzi yuko yahakoraga hanyuma aza kumfasha kubona ishuri narahakundaga numvaga natsinda natsindwa nshaka kuzajya kwiga kuri APASE iki cyagukururaga kukumva ko uzajya kwiga kuri APASE cyane ndumva nigeze kuza kujya gusura uwo muntu hanyuma ngeze yarahakoraga hanyuma nduva nari ndangije muri primaire gutyo cyangwa se ndi nko muri sixième hanyuma mbona kuntu abakobwa beza haba abantu beza abona neza ni mu ijuru ho mu ishuri nkavuga ikintu kigomba nanjye kuzaza kukigaho none yuri umwana ikintu cyose kiragukanga n'umuntu ukavuga uyu muntu ni marayika cyangwa bibi nkeneye kuzajya muri bariya bamarayika nanjye nkareba wumvaga kigukururira kujya kwigayo cyane abantu beza nabonye abantu beza mbona ukuntu abantu bose nyine bari clean hanyuma ndavuga umuntu ashobora kumva rero Butera Knowless wabuze ababyeyi ku myaka itatu akagira amatsiko y'itariki yavukiye ukwezi n'umwaka niba ari ngombwa hariya bamwe bavuga bati umwaka numva atari ngombwa kumubabwira ariko navutse iyo tariki z'uku kwezi fata nendaga kuzuza imyaka ine ngira ngo hanyuma ntago nabuze ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi mwaka nta muntu kiba munsi nabuze kunitonda munsi turitonda umwaka nta muntu kivuga imyaka ngo ibiki n'ibiki biragereranya icyo gihe ujya kuzuza imyaka ine hari muhe mwaka
Kujya ngumenye umwaka? Yeah. Ego. Amuntu kivuga imyaka reka gushaka kunkarikira. Ariko hari muri 94. 94. Nendaga naburaga amezi mashya ngo ruzi imyaka 4. Reka twikomereze ubuzima bwawe ugiye kwiga muri APAS. Na APAS? Yego na APAS. Ugiye kwiga muri APAS ubuzima bwawe cyangwa sinzozi zawe zo kujya kwiga yo zirabaye ugiyeyo. Cyane. Kiri mu bintu byanshimishije cyane. Urumva mutantangiye twabanye igihe niki kumva nyine ngiye. Agasigara wenyine. Ntago nyine byari byoroshye. Yumvaga we ntago yabishakaga cyane ariko ndamubwira okay. Ubwo ni kujya muri APAS cyangwa kuguma hano kuko nta handi nziga. Abona yuko arabizi ko nyine. None nagumaga ku ijambo. Avuga ati ubwo yavuze gutya nyine ni APAS cyangwa kuba mu ishuri. Ubwo bagira amahirwe ndahabona. Ntangira nyine urugendo gutyo rwo muri secondaire ndahiga umwaka wa mbere ariko ndajyaga ndwara igifu hanyuma birantonda uwo mwaka cyane ndahava ngenda kwiga mu Ruhango nsubira mu Ruhango kwiga mu mwaka wa gatatu hanyuma ariko biranga APAS yari yarambanye APAS mu mutwe ndangije mu gatatu ikintu none cyambere nashakaga no gusubirayo nari imaze gukura noneho menye ibintu byose nyine icyo gifukije cyangwa ibindi nyine wabyihanganira hanyuma nyine nsubira muri internat muri APAS mu kane ngize n'amahirwe section ubundi nakundaga cyane ya gestion informatique niyo barayima nuko nyine ndiga ndarangiza ariko ubwo haza kuzamo no gutangirira umuziki uko nawe utangiye niga muri APAS ariko hagataho nkaba narindi no muri korari ibintu byo kuririmba n'ubundi nari nabikoze nkiri n'umwana ubwo ariko niho narangije amashuri muri make umuntu avuze ko muri APAS ariho impano yo gukora umuziki yatangiriye akanavuga ko ariho impano yo kuba umusirikare cyangwa umuganga yarangiriye ntabwo yababeye ntabwo yababeye niwe yagendeye gusa ni umutwe byose kare byo mba numva nuko igihe cyagiye ariko ahiye ni fotora nkabona ndiwe mu mutwe hanyuma reka tumenye muri icyo gihe cyo kwinjira APAS utangiye kwiga mu mwaka wa mbere ukahiga umwaka umwe ubushobozi Minerval yavaga hehe icyo ni ikibazo cyiza kandi cyari gikomeye nagize amahirwe yuko nyine hariho farge niyo yamfashije mu myigire yanjye nibaza ko byari ku kibazo iyo byataza kubaho icyo kigega cya farge ariko niyamana nyine tu nk'uko wari ubivuze utekereza ko iyo farge itaza kubaho byari kugenda bite reka dusipoze ko wenda itariho iyo itaza kuba icyo gihe ubu yabayeho nyine ariko itaza kubaho byari kugenda gute n'icyo utekereza byari kugenda nabi nta nubwo wari kwiga cyumvikana cyo mu bigaragara ntabwo wari kwiga kano kanya wayishimira kubi cyane nashimira cyane ariko ubwo ntago ari farge ni leta muri rusange n'ubuyobozi bw'u Rwanda muri rusange kuko ni ikigega cyafashije abana benshi cyane bitari gusobanuka neza uko imyigire yabo cyangwa se ubuzima bwabo bwari kugenda iyo hataza kubaho icyo kintu hanyuma ugiye kwiga umwaka wa kabiri n'umwaka wa gatatu mu Ruhango igihe kirageze uragarutse kubera ko APAS yari yabaye APAS nyine mu mutwe wawe waragasuje kuhiga mu wa kane gestion informatique barayiguhaye icyo gihe noneho ugaruka wasanze ibyo byose ibintu byarahindutse abantu benshi nari nzi mu wa mbere bari baragiye abantu n'ubundi twiganye mu wa mbere abenshi bari bagihari byari bigoye yuko umuntu yize muri APAS ahava bamwe na bamwe bari bagiye ariko benshi bari bararangije abandi baragiye ku bindi bigo hari abashyashya ariko kubera yuko ari ahantu n'ubundi nari nzi ntago higeze hankomerera cyangwa ahantu ndi nk'umuntu mushyashya uri ahantu nese nkomerezaho
you know nabari bashyashya ariko bahasanzwe babe kuri nge bari bashyashya kuko nahabanje icyo gihe ariko nange nari mushyashya kuko mpabasanze turakirana ntago byari bikomeye byaranyoroheye cyane ikintu cyagutunguye ukigera mu wakane niki waba wibuka ni igiki se buriya umuyobozi yari umwe nubona hasize hanyuma nta kiki n'abantu bashyashya n'abandi noneho nahasize mu wa mbere nishimiye kubona nahise n'ibyo ahantu uvuga uti noneho ndasanga yonde n'ikigwe tusanga hari umuntu uzi uba excited hanyuma nkigerayo hari umuntu nkigera neza kuri gate hari umuntu waje yarahigaga umusore yarahigaga yaje ku inshuti yanjye cyane yamera nka musaza wanjye ntabwo twari tuziranye ariko yahise aza from nowhere afata valise yanjye ishyira ku mutwe aranzamukana no muri dorutari z'abakobwa kandi bitemewe afite valise iremereye cyane nahise mbashoke nyine mbona nyine ntangiye kwakirwa neza nkiri hanze mbona n'imbere ni sawa n'ibindi bitandukanye ariko kubona abantu bari barahasize n'ubundi bahari bake byanshimishije nsuzu namushimiriye kuko akantu yigize kuba gukorera arabizi ndayumbwira arabizi twa ntago ndi buvuge amazina ye nimuvuga umushimire ko naka geste yagukoreye gatuma uhita wisanzura mu kigo sinzi niba mu byukuri okay yitwa Prida ndamushimiye rero umusaza wanjye hanyuma rero ukigerayo arakuzamuye yakujyanye kuri dorutwari z'abakobwa bitemewe wumva utangiye nyine gufilinga ko hahantu hagarutse kandi hari abantu nyine wari usanzwe uzi ikintu cya mbere noneho cyangwa experience ya mbere wahise ugira idashobora kukuva mu mutwe muri icyo gihe ni iyihe numvise ariho ngomba kuba ndi urana nko sinzi impamvu ari ikigo nakunze cyane nuko wenda ntigeze ngira kujya mu bindi ari cyo kigo nkiri mutoya cyane nabonye cya secondaire kandi n'ubundi ndi mu nzira izajya muri secondaire ariko nese numva ndi nko mu rugo nese numva nahageze nubwo wakiriwe neza n'uwo musore umuntu wagukanze muri icyo gihe cya mbere kigera mu wa kane yagukanze gute cyangwa yagukora ikintu ntumuvuge izina niba hari nta muntu ari kunkanga kuko byanze bikunze nubwo nari mushya ku bashyashya bari baraje ariko nabo bahasanzwe ariko nanone nari mpamenyereye kubera ko nahaje mu wa mbere benshi batari bahaze nta muntu rero wari kunkanga mu wa kane oya akarere nabo baranyuzuraga oya ngaho ubu maze kuba musinia anyuzuraga abantu mu wa mbere wigize unyuzuraho oya ntabwo nanyuzuye kandi nawe ntabwo wigize unyuzurwaho nta muntu waranyuzuye ndabyita niba ndi bubyite ubuyobozi niba ndi bubyite akazi ariko ni ubuyobozi ubuyobozi waba warigeze ugera muri ugira muri secondaire cyangwa mu kwiga mu mashuri yawe ni ubuhe nabaye chef tene mu mwaka wa kangahe mu wa gatanu primaire cyangwa secondaire antuka ubanza muri cycle supérieur yose narabaye intuzi narabaye chef tene uyobora gute njyewe ari cool nanitonda byose nari umushefutene mwiza rwose ubwo abanyeshuri mwiganye bajye kuri Yago TV show batangire bandike comment nabaye sushefutene kuko ndibuka ko hari undi twiganaga umugenzi wanjye nawe wari inshuti yanjye witwa Ganita niwe wabaye shefutene ngira ngo icyo gihe mba sushefutene Ganita Penduse oya oya ariko nduba narabaye umushefutene hanyuma ubwo ngubwo nyine abantu mwiganye bajye batwandikire batubwire niba koko wari cool ntabwo wajyaga wandika abasakuza bamwe ukabasura abandi ukabirukanisha abandi bagakubitwa oya twebwe nta muntu wakubitaga icyo gihe yabaga yagukorera ikindi gihano wenda ukajya gukoropa nka refectoire yose cyangwa se ukajya mu kibuga ugakora ikintu gitangaje ariko ntago gukubita byaba ntago byari cyane ntabwo wapfukamishije oya kame oya wari cool
No nam chef tene kubita abantu kubita kandi nawe uri umunyeshuri ahubwo wenda habagaho nk'ibintu byo gukoropa nk'abantu batakoropye mu ishuri batagize gutaka bari bo ibihano ariko nabyo bisanzwe yuko next time no ari uzakoropa batagendeye kuri ya gahunda ngo iki gihandekeza wakabari uzakoropa ariko nta bindi hanyuma rero ubuzima bwa kinyeshuri burakomeje bukomereje muri apase uvuye mu wa kane ugiye mu wa gatanu ugiye mu wa gatandatu umuziki watangiriye mu wuhe mwaka watangiriye mu wa kane watangiriye mu wa gatanu watangiriye mu wa gatandatu uyu muziki ndi gukora ubu ngubu iyi career yanjye cyangwa icyo gihe nyine utangira gutangira kuririmba utekereza ko ushobora kuririmba naririmbaga nari ndi muri korali imwe muzi ikomeye hano mu mugi z'abadivantiste zari zinakomeye mu n'ubuzi gikomeye muri apase yitwa Maranatha naririmbaga rero hanyuma ariko nkaba mfite inzozi zo kuzagenda nkakora indirimbo ngenyine kuko indirimbo zose za korali nyine ziba ari rusange rimwe na rimwe mwajya muri studio hakakora nk'abantu bakeya kimwe cya kabiri cy'abantu ikindi ntigikore kuko bashaka wenda amajwi runaka y'abantu runaka you know buri gihe nkahora numva nshaka kureba inkoze ngenyine buriya byagenda bite nk'akaririmbo kamwe ndi ngenyine nta muntu you know nta muntu buza kugira hanyuma rero ariko nari mfite indirimbo nyinshi nanditse nari mfite uturirimbo twinshi twanditse nagiye nandika nkanaduha abantu batandukanye utundi nyine nka twigumanira n'ibiki biraho so ubwa mbere ngenda muri studio n'izo nzozi z'ibimpamo cyangwa se ngenda kugerageza ni niga kama wa gatanu secondaire yego muri apase n'ubundi yego studio wagiyeho yari iyihe ni ukuvuga ngo ufite korali uririmbamo mu kigo utangiye gutekereza ko ushobora gusohoka ukajya kuririmba ibintu byawe cyangwa guhimba ibintu byawe wenyine uragiye korali se yari ibizi urumva yabimenya ntago yabimenya kuko ntago yabimenya ayima uje studio waruhukiyeho cyangwa se wabanjeho yari iyihe indirimbo waririmbye cyangwa warikodinze byari nyine reka tumenye ukuntu byari byifashe icyo gihe najye muri studio hanyuma numva muri unlimited ngo ni ndakoragamo ni junior management system no hakoragamo le click ariko na junior hanyuma rero ngiyewe bwa mbere njyamo na ni junior warurimo hakaba hari akabiti nahise nsanga ari gukora noneho arambwira ngira ngo yari yumvise ko ndirimba arambwira ati ariko wayitwara ukaba wayikoramo indirimbo n'iki hanyuma uka you know ukazaza ugakora indirimbo gutwara biti nkajya kino tukaye tumenyereye gukorera kuri sente n'iki ibyo by'amabiti ni kuri diskete nyitware hanyuma se nyikoreshe iki nyine uhimbe wandike hanyuma uzagara kweli okay ndayifata wayikoreye kuki kuri sede netwaye kuri CD ndibuka ko umwe mu bana twiganaga yari afite akantu kajyamo CD ku buryo nyine wabasha kubona ahantu yishyira hanyuma nyine ndayitwara hano ijoro rimwe nari narangije kwandika ariko ndatinya ndavuga reka mbireke nyuma akomeje kumbwira yandirimbo you know ndagenda hanyuma nyine ndagenda ndayiririmba ndayirikodinga ati wa mwana siko numva ibya binari byiza ndavuga kwereka urumva arisa avuga ati ni byiza ndayikora irarangira yitwaga nyumva hanyuma ariko ibigumye muri studio hashize nk'ukwezi cyangwa amezi abiri
baza kumpamagara barambira ati rero hari umuhungu wakunze indirimbo yawe ati ati twa Young Junior atarashaka ko muyikorana nari nsanzwe muzika amemo nagira bimenya ntago yabimenya gute se uracyaje ku murongo w'imbere ukarariri ukaririmba ukaramya ntago babizi nanjye ubwanjye ntabyo narinzi nari ntarabyiyumvisha kubera yuko ni ikintu gikomeye cyane kuva muri korari ukajya gukora secular nyine indirimbo zisanzwe bo hari abantu bamwe bazita indirimbo zisi se kuva mu ndirimbo z'Imana ukajya mu zisi n'amahano hanyuma ayo mahano rero nanjye nayo namuvaga nyine ariko baravuga ati Young Junior yakunze indirimbo yawe nari nsanzwe muzi namuvaga kuri radio antuka yaragezweho afite indirimbo nyinshi akorana na Diplomate tuzikunda nyine utumuzi nka muhungu nyine wenda kujimba nka Akon Akon arashaka kujya mu ndirimbo kokoma okay aho okay so baramba zaruva ntakibazo wabitekereza ntakibazo naye you know ntakibazo rwose nge it's totally fine ajya araririmba mita numva nyine ibintu byahindutse turatuza no guhura n'umwana mwiza cyane hanyuma indirimbo nyine turayikora turayirangiza ariko iguma muri studio n'ubundi Ni junior wa recordings cyangwa ni junior hanyuma umunsi umwe hari nari ntaragishira kuri radio cyangwa iki donc yari iraho tu narakoze indirimbo ariko narabyihore hanyuma akajya mbaza Young Junior kubera iki dasohora iri ndirimbo tuyisohore tuza nk'aba bese gato umva cyiga mu gatano eh ariko nenda kurangiza ngo tujye muri CCM hanyuma rero sinibuka nimba ari uwo mwaka media koreyemo concert ya donc launch ya album yiwe hanyuma Young Junior yari mu bantu baza kuririmba muri icyo gitaramo arangiye ngaransa bati nkeneye uko uzaza tukajya kuririmba yandirimba nubwo itarasohoka ngo wowe warayifashe urayibika kandi nafashe yari iri muri studio nayo nari mfite nayitahanye uwo munsi ariko ubundi ntayo nari mfite ngo tugende ngo konseri ngo hari umuhanzi Medi afite konseri nyine kushyira hanze alubumu ye bya alubumu nari mbizi muri korari ntabwo ati rero tugomba kujya kuririmbamo nako ndashaka yuko mu ndirimbo nzaririmba n'iriya nzayiririmba kandi nka kwintrodusinga kuri muri public izabira ngaho ehehe ndambwira n'icyo kintu ntabwo kishoboka gutese nta you know ntabwo bishoboka avuga ati nyine birashoboka bitekereza you know ugomba niba ugomba kuririmba ugomba gutangira nyine ugafata intango hanyuma nyine ntayindi ngira ubwoba ndwana n'umutima ku bantu banzi nageraga isoni cyane ndi na timid ikintu cya mbere ntago ari ikibazo cyo kujya kuririmba iyo ndirimbo ikintu cya mbere cyambanye ikibazo ni ukuntu ndi bujye guhagarara imbere y'abantu ntazi bangana gutyo you know okay ni n'ubwa mbere nari ngiye muri concert by the way nta wundi munsi nari naragiye muri concert umwaka urawibuka nibaza ko ari mu mpera z'2009 cyangwa 2010 ntabwo nibuka igihe media koreye launch ariko ni icyo gihe no ibintu concert narabyumvaga ariko you know iyo hari umuryango kuriramo n'uburere ukurana kaba wumva nyine byanze bikunze hari ibintu bitari ibyawe ikintu cyangoye ni ukumva ukuntu ngiye kujya muri concert nkahita numva birarangiye kino hari isura itari nziza ariko wakomeje kunyinginga ndagenda hanyuma rero icyo genda byibuka hari muri vacances nashyizeho menshi gutya
abakobwa bita amarasta nyinshi cyane ku mutwe kuko numvaga nkeneye ikintu kiza kumpisha nkaza no kukigiriramo isoni nyine kikamfasha kurwana niyo sindabampuye nayo ya bwa mbere hanyuma nshaka na marinette manini sunglasses hanyuma ndagenda hanyuma aramamagara rero ati hari indirimbo hari umuntu nshaka kuzana hano ni sister wanjye ya hari indirimbo twakoranye mufashe tumuha amashyi tumwakire icyo gihe wari wakwiswe butera Knowless niyo zina wakubona koresha kuvuga uti ninjye mu buhanzi yaba icyo gihe barambajije ngo mwiyo minsi nubundi namaze gukora indirimbo urumva nahuyemo na byinshi hari umwe mu bantu ba hafi twari twegeranye mubwira ibyo bintu by'urugendo rwanjye ko nshaka gutangira umuziki kuririmba njye nyine niki aranseka yenda nko gusara aravuga ati sava pala tete kabisa kuntu you know ambwira amagambo menshi atari meza ambwira ukuntu hari abakobwa azi ahantu yigaga ati hari abakobwa bameze nkawe twiganaga abakobwa bazi ko ngo ari beza niki ariko batiyakira yuko nta bushobozi bafite hari aho batagera bagahora buri gihe nyine bashaka ibitari ibyabo ati rero abo ngabo usanga n'ubundi ari n'abasukamwe yambwira amagambo menshi arambwira ati rero twebwe nk'aba n'abacuti banjye tujyanana dukunze kubita ba Knowless ewana uri exactly nk'abo you know uri kimwe na akomeza kumbwira icyo kintu ngo ndi nk'abo bakunze kubita gutyo ba Knowless baba bari bazize njye badafite ubwenge nyine bashaka you know kujya mu bintu bidafite ikintu cyangwa se bakibona yuko hari ahantu hejuru iriya bakagiye kandi ataraha amagambo nyine mabi byarambabaje cyane hanyuma rero ndi muri studio iyo ndirimbo yarangiye barambaza ngo bandikeho ngo icy'amazina yanjye mbura ikintu bandikaho uwo munsi biranga uwundi munsi kuri icyo nsubiye yarambwira indirimbo tuzandikaho ngo iki njya muzandikaho gutera Knowless kubera ukuntu byambabaje ibintu byinshi uwo muvandimwe yambwiye navuze kumbe uri kubona ibintu muri ubwo buryo donc uri kubona yuko ntacyo nageraho cyangwa se oya ntago nabimubwiye ikintu cya mbere cyatumye nkora umuziki ni ukugira ngo nzamwereke yuko yibeshye kandi nukore witwa Knowless cya kizina yavugaga uzaga yuko iryo zina yavugaga uwo muntu yavugaga uwo murongo w'ubuzima nshyiragamo hari ahantu byanze bikunze yazagera akabona yuko you know ndi hariya kandi nta muntu uvumira itararenga nicyo cyanjyanye umuziki ntabwo nagiye mvuga ngo ngiye gukora umuziki kugira ngo nta bitekerezo byinshi nari nabishyizemo gusa nagiye ngiye gufightinga umuntu wambwiye yuko ntacyo nageraho cyangwa se ndi ntacyo mvuze ntacyo nakwimarira ndi umwe muri abo bakobwa nyine yavugaga nicyo ngicyo cyareganaga ntabwo twiganaga byari mukuru yari muri nubundi muri sekiteri ya muzika oya yari muri mu bantu nakwita abavandimwe ucinege muri ubwo buryo ariko we ntiwacika intege ahubwo nahise njya nkunda guhangana nkunda gufighting ntabwo nkunda gutsindwa hanyuma rero iyo umbwiye ko nashoboye ikintu nibwo ubu mpaye kugikora kunca intege no kumbwira nabi cyane no kumbwira amagambo yambwiye amagambo menshi mabi ntavuga anabimfubyi rimwe na rimwe mujya muba bazezenge ibintu byinshi cyane so ndavuga uyu muntu ntagwa nzi kanze bino bintu mbikore kandi I'm sure yuko hari umunsi azifuza kunyita sister cyangwa ikintu icyo ari cyo cyose nicyo kintu cyatumye umuntu akubwira amagambo ameze gutyo yari umuntu wo mu muryango koko Knowless
nta nta ni kwa kundi umuntu mugeraho mukaba umuryango ariko ntago ntago ari umuryango ikagikomereze rero asha niba ari asha Juno ati ngwino kuri stage ati hari umuntu hari umukobwa twakoreye indirimbo sorry young junior ati hari umukobwa twakoreye indirimbo ndashaka kumubabwira akazamuka no kurugino tukayiririmbana indirimbo wari uyitunze utarashyira hanze iraho ngo muri studio wari ugiye kuririmba iki turi backstage narongeye ndabimva kuko ntago nayibukaga ntago nibukaga n'amagambo kuko nayiherukaga muri studio nyine uko ngenda muri studio nkayumva ariko nari ntarayitunga so ariko umva biryoshye biryoshye cyane no ariko nyine nkibaza ukuntu ngiye guhagarara imbere y'abantu bangana gutyo nkaririmba indirimbo y'urukundo avuze dore ibi ni bya byahishuwe okay hanyuma aramamagara abantu nyine public yari ryoshye abantu bishimye antuko abantu bari bafite urukundo rw'umuziki rutangaje umuntu batazi batarabona abantu barashyuha bavuza amashini iki niki ndagenda uburazamutse ndazamuka amaesikariye kunareshyaga iyo taza kumanuka ngo mfate nari kugwa amanuka nyine aramfata turazamuka ufite ubwoba nagiye kurangiza indirimbo mikro yatose kubera kubera ibyuya ubwoba umutima waradihaga nkabona ishati irimo kugira okay ariko agerageza kumpumuriza turi kuri stage ku buryo ntago ari uwo uri hariya wagiraga ngo ni umuntu umenyereye cyangwa se icyo ariko we yakoze uburyo bwose nyina nurisha kugira ngo mbone ko ari bisanzwe no ari kubikora nibaza ko ari umuntu wa mbere navuga wantinyuye mwamira gutinye kugira n'umuziki unyemerere icyo gihe turacyafite urugendo rurerure Butera Knowless azamutse kuri stage ni muri vacances ku ishuri ntabyo bazi n'abari baje aho ngaho wenda bamwe mu bo mwiganaga bari baje kureba icyo kirori bari baje benshi cyane ariko kubera yuko nta muntu kubera ikintu nari meze ku ishuri nari jeshetse cyane nta muntu wari kwibaza yuko nabasha guhagarara hariya kuko no muri korali nabaga mfite isoni ngeze ku ishuri numva ibihuha ubwo numva hari muri vakansi yenda kurangira hanyuma numva ibihuha rero ngo banyitaga akabebe umuntu twabonye muri launch ya mu gitaramo cya Medini ni kabebe ntago mwatubwira ko atariwe atari rwose nanone aho yantagariwe kuko kabebe ntago yabasha gukora ibintu nka biriya ntago cyane najya mbyumva nkavuga mva nkeneye kureba uwo mukobwa abantu bose bavuga dusa umva nkababwira mubare munyereke ubwo icyo gihe ndumva inyarwanda yari iriho bari hari nk'umwana umwe cyangwa mu kigo ntabwo ari benshi babaga bafite telefone zijya kuri interineti cyangwa na telefone banyereka amafoto mbonye amafoto ndavuga mbega umukobwa mana yanjye ariko kamera kintu ubuse nasa n'uyu muntu namwe murashaka kunyova retinga ikintu kiki sharavuga kambe cyakoza pe murasa ariko no ku ifoto nimba ariko hari muri vacances nabonaga mbyibushye cyane ndi umukobwa mukuru cyane sha nkavuga mana isi nijuru sha cyakoza pe ariko sinzi ndi foto nagize ku buryo mu kanwa hagaragara murasa mugasa n'amanyinya n'ibishya byose ibintu byose nkavuga ariko uzi ko kuko afite n'inyinyano ya avuga wowe uri umweskoro kandi numva ubwoba buranyishe umucuti wanjye umwe gusa niwe wambajije ariko mbwize ukuri kuriya ni wowe ndambwira ngewe ariko ndumva ngiye gusara ibintu nibimenyekana mu kigo nimara kuhagera cyose ndasara
nyuma nyine sinawe wabivuze ariko nyine byarangiye bimenyekanye ko ari nge bantu bose babashoke nkuru buryo bwose rwose batabona yuko atari ari ngewe nibyo ariko biranga ko indirimbo ahise ijya hanze none igiye hanze nibaza ko ari Imana ibintu byose kuva ku munsi wa mbere yahise ijya hanze irakenwa ku maradiyo atandukanye nta radio nari nzi ngo ngeho nicyo ariko yari iri ku maradiyo none bamwe mu nshuti twiganaga barayisabaga kuri radio just kugira ngo bamvange uko bayisaba niko nyine ubwo yagiye imenyekana no hanze noneho nkajya numva buri gihe kuri radio twabaga dufite agatelefone muri recreation nibaza ko ibiganiro byo gusaba indirimbo byabaga mu masaha 8 gutyo cyangwa se n'ibya sport biki kubera ukuntu abanyeshuri baga batesheje umutwe ama radio ahantu hose sine nkayumva saa sita saa 8 saa 2 birangira nyine babimenye ariko korari sasa bamwe muri bo barabimenye hanyuma ariko ntibagira icyo bambwira gusa bamwe batangira kundeba mu buryo butandukanye umuntu wenda akoze amahano cyangwa se ugize ute ntangira kubona ibintu ntago bikiri ariko nubona nyine hari ikintu cyahindutse wenda umuntu bari bantu bamwe na bamwe si bose bari kukwishisha cyangwa se bari you know ukuntu tu mbona ntago mbona nyine hari ukuntu ariko kandi mbona aho hantu nagiye niho ngomba kuba ndi kuko nese numva mfite ibyishimo muri njyewe nese numva urumva nese numva ariho ngomba kuba ndi kandi urukundo nakundaga Imana ubu Kristo nari mfite n'inzira nari naratojwe ikintu cyantunguye nkahita mbona yuko nyine ariho nagomba kuba ndi nuko nta cyahindutse mu myemerere yanjye mu myumvire yanjye no mu myizerere yanjye hanyuma ni indirimbo ya hit indirimbo ya kabiri yitwa Komeza ari nayo yatumye menyekana cyane ni rikirika bamamagaye hari akantu kamwe barambwiye ngo hari akantu kamwe yakunze mu iyo ndirimbo ya mbere kantu k'agace gatoya mu bice nako mu bitero by'indirimbo ngo hari agatero kamwe hari akantu na akamelodi yakunzemo avuga turi ya mwana yaririmba ariko ubundi indirimbo nyumva yitwibutsemo gato niba hari amagambo yayo wibukamo muri icyo gihe bimo icyo kigeragezo n'ubwo navuga amagambo amwe gusa mu yari yarangize indirimbo kwayavuga mu kanwa nturirimbe ikorera Imana ikorera Imana ngo umugayo ufashe aho rero reka bari naho wenda dusoreza unyemerere tuzakore igice cya kabiri kuko dufite urugendo rurerure dufite Butera Knowless wagiye muri Guma Guma Butera Knowless none warangije secondaire amaze kurangiza secondaire atangira gutekereza kuririmba byuzuye Butera Knowless wabaye muri apase wenda hari ukuntu bamufata Butera Knowless wenda waje guhura na directeur nago tubizi niya mwarahuye akakubwira ati ariko se uri umuntu ni wowe indirimbo twumva se ni izawe ibintu nk'ibyo ibi byose ni urugendo rwa muzika igihe cyarageze uza kwiyemeza none kuvuga uti wa muziki kankore mu buryo bwa kinyamwuga uratangira ubyinjiramo neza urwo rugero rwose uzarutuganirira uko waje guhura na numufasha wawe kugeza amagingo ya ngaya izina Butera Knowless rikaba ari izina rinini mu muziki nyarwanda unyemere dusoreze hano swagira igice cya kabiri murakoze cyane nikuri murakoze reka gushimire cyane hanyuma nizere ko n'icyo cya kabiri uzatwemerera cyane kubi dukomeza amateka yawe mu muziki mwakoze cyane namwe mwakoze cyane